ndabasuhuje inshuti nkora mutima za Bwiza TV ndetse namwe mukomeza gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ariyo Bwiza TV. Kiganiro menya nibi cy'uyu munsi nabateguriye amateka y'ikipe ya mbere ikunzwe mu Rwanda Rayon Sports. Mbahaye ikaze mu kiganiro njye ni Barushimana Afrika. Rayon Sports Club Dunus Leya ayo niyo mazina yayo yose yashinzwe ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu n'umunani i Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Ishingwa n'abapadiri babaga i Nyanza gusa nyuma baza gusubira iwabo nuko ikipe bayisiga mu maboko y'Abanyenyanza. Rayon Sports yaje guhabwa akabyiniro ka gikundiro kubera uburyo ikunzwe n'abatari bake. Yaje kuva i Nyanza ku ivuko no kwerekeza mu mujyi wa Kigali biba nka rya jambo ryo muri Bibiliya mu murongo ntavuze rivuga ko uwifuza ingoma y'Imana agomba guhara ibyo atunze byose agasiga abavandimwe n'ababyeyi nuko agakurikira Yezu ngo kuko ari we nzira y'ukuri n'ubugingo. Rayon Sports kandi yerekeje mu mujyi wa Kigali kugira ngo ihangamure ba kavukire baho cyane ko na Yezu ubwe yavuze ko tugomba kujya mu murwa ngo kuko ariho azadusanga. The Blues, Gikundiro ndetse n'andi mazina menshi bayita bashaka kuyisingiza niyo kipe yonyine mu Rwanda yabashije kujya hanze y'u Rwanda ikakura igikombe cya Sekafa Clubs Cup mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani. Icyo gihe kikaba cyari cyabereye muri Zanzibar. Nuko ku mukino wa nyuma Gikundiro yaje kuhahurira n'ikipe yitwa Milan Ndege yo muri Zanzibar nuko Rayon Sports itsinda ibitego bibiri kuri kimwe. Nuko Rayon Sports ibanditse amateka yo kuba ariyo kipe yonyine mu Rwanda yari ibashije gukora ibyo. Gikundiro imaze kwitabira CAF Champions League cyangwa se African Cup of Champions Club inshuro zirindwi zose gusa ikaba itaregukana icyo gikombe na rimwe. Yitabiriye kandi CAF Confederation Cup inshuro eshatu aha ikaba nta mateka ariko ahambaye yari yakora. Rayon Sports FC imaze gutwara shampiyona umunani zose z'u Rwanda Azam Rwanda Premier League aha twavugamo nko mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi na gatanu igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani na rimwe igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na karindwi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani ibihumbi bibiri na kabiri bibiri kane bibiri na cumi na gatatu ndetse n'umwaka ushize wa bibiri na cumi na karindwi. Imaze gutwara kandi igikombe cy'igihugu inshuro icyenda zose icyanyuma iheruka ikaba yaragitwaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu. Kuri uyu munsi wa none Rayon Sports imaze kwandika amateka atazasibangana mu mitima ya benshi cyane ko igenda inigarurira imitima myinshi y'abafana mu mpande zose z'isi. Rayon Sports ni ikipe ifite abafana benshi ndetse n'abakunzi benshi mu Rwanda bangana na mirongo itandatu ku ijana by'abatuye mu Rwanda rw'imisozi igihumbi. Ibi binayishyira ku mwanya mwiza muri Afurika w'amakipe akunzwe n'abatari bake. Ikiganiro menya nibi cy'uyu munsi ni ibi cyari cyaguteguriye. Ushobora kwifuza kukigiramo uruhare utanga igitekerezo ndetse n'inyunganizi ukabicisha ku rubuga rwacu rwa www.bwiza.com ndetse kandi wabicisha kuri nimero yacu ya telefone 0782229054. wabicisha kandi ku rubuga rwacu rwa Instagram arirwo Afurika Tsipa nuko ukaduha igitekerezo cyawe. Njye nitwa Mbarushimana Afurika, iyi ni Bwiza TV.